magingo bakenera ku mitungo y'umuntu manyi siko bya bintu namishinye kirimo umwana kare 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 report ahubwo nawe bazakora reporting ndi reporting no se abandi bo baza bari kuba reporting mani nje nta muntu waza kundi reporting ko ngenda cyari hafi yame Boston kuko nigeze kubona nange ahantu yakarayemo ari karakasa nyine tu nayo ntara nabamenye neza none nkajya mbona Aime Bruston uri n'umuhanzi buriya uri rwatekera abantu amakoko nkajya mubona ngo mureke avuga ikibazo cye ngibiki n'ibiki niko cyavuga njyewe ra rero nange wamugani wawe mba mbona wagira ngo abifitemo uruhare tu kandi kuri reporting acara ni ubuhanga yango bazayifunge ese wapfa no kuri reporting ubwo bakabona iki nijoro muze yakoze live kuri Instagram uri yarasi nawe arimo kurirarizwa na channel ya yago arimo kuvuga ati yego ni ubuhanga bwawe kuri reporting acara ariko natwe twagina tukabyiga tugatanga amafaranga izo tukazisibona ariko ntabwo ariwe mutima dufite kuko dufite kuri reporting acana z'abandi ibyo ni ibintu wajya gutangira amafaranga urabyiga nabyo banza bigombera kubanza kubyiga neza bitwara igihe mani bagusaba ibintu byinshi kugira ngo YouTube nabo bazasibe cano yabigeze kuri ruriya rwego ariko njyewe hagati aho ngaho sinumva uburyo cy'umuntu nundi yari yabanje arareportinga ngo baramutuka ngo mu biganiro bamukubita copyright strike bishoreranye ni ya gatatu kuri Dream TV oya kuri yago ayi kuko mana ngo noneho ngarangije ngahita avuga ngo bwa mbere ngo yavuze ngo baramutuka hari ibibazo kera ntaramenya ibintu bya YouTube najyaga bankubita copyright strike urumva gusa iyo bagukubitaga eshatu bahitaga bakutekinga down burundu noneho copyright strike kugira ngo uyikureho wasabe kuyikuraho hari ibibazo ubanza gusubiza yo numva nimba narabonaga ngo ni YouTube school urumva nkabisubiza rimwe nkabikora ubundi nkabikanga nabisubiza bakahita bama amezi atatu iminsi 90 kugira ngo copyright izabivuyeho ubwo rero nahise numva ko ari ibyo ngibyo nayo bagiye bamukorera tu bagiye bayikubita amasika akabanza kurwana nabyo noneho yaravuze ngo nabanje kubihisha cyane ngo ariko ngo bibaye ngombwa ko mubimenya ngo cane ngo yayago ariko akoze iyindi ntabwo ari ibintu byo kubeshya ibihumbi ijana yabirarana kandi ndareba ibihumbi ijana byaba bije mu gihe kingana ngendere ndiwe nakora n'iyindi ubundi nkabireka urani yari afite nk'ibihumbi nka 300 by'aba subscribers agako barengaga ko yari yarabahaye dinze se ntabageragamo nta makuru ufite ariko ntuzi ibikurikiranwa bingana kuri uyu ura ugira ngo ni ibintu byoroshye ese zino za ntuza zino za the choice za bano basarimbi nka cita ko zitari zagera mu 300 twari nazo zikurikirana nyine nose cita umuntu ukoma bya danje ni kano kana bita kano koko akaryori kanazitane eh umuvuna muhete yazishi yari mu 500 ubu ngubu ari hafi kugira nka 500 nka 600 ngo afite 550 uriya mupeti ni mubi kandi ntuza ari nayo ikurikiranwa n'abantu bo hasi kuko mbona adafasha n'akaryori mani nanjye byaranyobeye afitemo n'amavideo afite za miliyoni miliyoni hafi ijana 40 ngaho yarushaga yago kure n'amahuriro arusha n'uriya ujya gukunda kuma interiviyo niriya navuga ngo ni manibu
X-Large. Ako bura ari umuntu nikunda bura mani bunkunda uburyo akora utuntu twiyiturije yacecete. Nta bintu byo kuyagara cyangwa by'uruvunge agaragaramo. Aya gwa mugirisha ari muri iyi minsi ziko yashyiraga enye agahita akoma 1000 shasi ishyari mu banyamakuru baramwemeje kabisa ariko njye ukoma inzira za anonsi asumax y'icyongereza kwegeza gukoma miliyoni mu masaha yageze gukoma miliyoni mu masaha mu kiganiro nde hari interiviyu nabonye ngo ya murumuna wa super manager kiri kwikarakasa nyine ibintu byinshi cyane kuri yago ari kwikarakasa ibintu byinshi kuri Randy The Ben na Diamond ngo cyande ngo ni murumuna wa super manager sinibuka neza na rye Ben ngo banavuga ubwo rye sinjya nanabamenye ngo indirimbo ngo ya The Ben ngo na Diamond ngo ni ahantu bihuriye ngo ibitero byabo habe namba ngo ni ubugoryi buriya ngo twari tuzi ko ari indirimbo ngo izaza ngo igafata nk'umwaka wose iri hit ariko ngo iriya nta n'ubwira umare n'icyumweru mani indirimbo z'amapiano zo guhogoza ntabwo ziza ngo zitwike